Nyuma y'iminsi 3, guverineri mushya w'Intara y'Amajyaruguru, Maurice Mugabo wa Gahunde, yemejwe na Sena nka guverineri w'iyi ntara. Uwayiyoboraga, Nyirarugero Dansira, yashyikirije iyi ntara guverineri mushya w'iyi Ntara y'Amajyaruguru. Uwari guverineri w'iyi Ntara y'Amajyaruguru, Nyirarugero Dansira, yibukije guverineri mushya w'iyi ntara ko nubwo hari ibyakozwe muri iyi ntara, iyi Ntara y'Amajyaruguru icyugarijwe n'ibibazo by'abaturage batagira ubwiherero, amazu yo kubamo, ndetse n'abangavu bagiterwa inda bakiri bato. Biriya twita human issues, ntabwo turagera 100%. Turacyafite abaturage badafite aho kuba, turacyafite abadafite ubwiherero. Mu Ntara y'Amajyaruguru kandi dufite ikibazo cy'igwingira n'imirire mibi, ntabwo turakemura 100%. Harimo ikibazo nanone cy'abangavu bahohoterwa, bagaterwa inda imburagihe, ndetse bamwe bikabaviramo guta amashuri. Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu, Musabyimana Jean Claude, wari uri muri iri hererekanyabubasha, yasabye guverineri mushya w'Intara y'Amajyaruguru gushyira imbere ihame ry'ubumwe bw'Abanyarwanda, yibuka ko hari abayobozi bamwe muri iyi Ntara y'Amajyaruguru basezerewe bazira kudasigasira ubumwe bw'Abanyarwanda. Twibukije guverineri mushya ko mu by'ibanze azakomeza gushyira imbere, azakomeza guharanira ko ihame ry'ubumwe bw'Abanyarwanda rikomeza kwimakazwa muri iyi ntara, ariko agakomeza akanaharanira umutekano w'abaturage, kuko ni imwe mu nshingano y'umuyobozi kubungabunga umutekano w'abaturage no guharanira ko bagira imibereho myiza n'ituze, aribyo bituma bashobora gukora bakiteza imbere. Maurice Mugabo wa Gahunde, guverineri mushya w'iyi Ntara y'Amajyaruguru, mu rwego rwo gukomeza gusigasira ubumwe bw'Abanyarwanda, yavuze ko amatsinda yagiye ashingwa hirya no hino mu turere tugiye dutandukanye tugize iyi ntara agiye kuyakuraho afatanyije n'abaturage. Ikintu ngiye gushyiramo ingufu rero ni ugukangurira abaturage guhuza imbaraga. Amatsinda yari yaragiye aremwa hirya no hino, ayo ni ukubabwira ko ikintu kijyanye no kwironda no kuvangura, usibye ko gihanwa n'amategeko, ariko binasubiza inyuma iterambere ryabo. Aho rero ni ukubegera, tukibukiranya gahunda ya Ndi Umunyarwanda, tukongera tukayicengera. Guverineri mushya w'Intara y'Amajyaruguru, Maurice Mugabo wa Gahunde, ngo afatanyije n'inzego zigiye zitandukanye muri iyi ntara, abayobozi b'uturere ndetse n'abaturage, ngo nta shiti ko iyi Ntara y'Amajyaruguru izaza imbere mu kwesa imihigo, ndetse ikarushaho no gusigasira ubumwe bw'Abanyarwanda. Umuhoza Honore, Flash TV, mu majyaruguru y'u Rwanda.